Yesu nashimwe ndagira ngo muri uyu mwanya dufatanye gusoma ijambo ry'Imana muri Zaburi igice cya 37 umurongo wa 5 Zaburi igice cya 37 umurongo wa 5 ka dusome haranditswe ngo Ikoreze uwiteka urugendo rwawe rwose abe ari we wiringira nawe azabisohoza amen urugendo ngira ngo tuvuge hano ubundi urugendo muraruzi umuntu agenda avuye ahantu ajya handi ariko urugendo ngira ngo tuganireho dukwiriye kwikoreza uwiteka ni urugendo rw'ubuzima urugendo rwo mu buzima bwacu urugendo rujya mu ijuru urugendo rwo kwizera urugendo rwo muri uyu murimo dukorera Imana nasomye mu bitabo bitandukanye ngo ndebe neza iby'uru rugendo icyo barusobanuraho araho nasanze bavuga ngo uru rugendo ni avenir cyangwa se ahazaza ngo ikoreze uwiteka avenir yawe ngo ikoreze uwiteka ahazaza hawe ahandi nongera kujya ahandi ndasoma sanga haravuze ngo urugendo rwawe mu zindi nimina somagamo ndeba uko babisobanura sanga ngo hereza uwiteka tonsor sor ni ibintu byawe bikubabaje bikurimo ibikugarije bigukubye bikuremereye ukabiterura byose ukabihereza uwiteka niyo sobanuro rero nabonye hari nahandi nandi babyise mu busanzwe bwumvikana ngo ni bagage fardo ngo hereza uwiteka fardo ya umutwaro wawe ariko ikingenzi nukumva ko ukwiriye gukora urugendo ari kuri kumwe n'Imana warurajije Imana ibyawe wabihaye Imana turareba ingero zimwe na zimwe hano muri Bibiliya umuntu witwa Mose nkuko tubibona hariya mu gitabo cyo kuva igice cya 33 kuva igice cya 33 umurongo wa 14 n'umurongo wa 16 turageza kuri uwo murongo wa 16 twumve uru rugendo rwa Mose yatubereye urugero rwiza cyane muri uru rugendo ngirango tuganireho murongo wa 14 aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure Mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino ikizamenyekanya yuko nge n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha niki sukujyana natwe bigatuma nge n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi n'amagambo Mose yavuganaga n'Uwiteka yabonaga ko imbere hari urugendo rurerure kandi rumukomereye cyane we n'Abisirayeli abwira Imana ati byaba byiza ko muri uru rugendo turimo twatangiye ruracyari rurerure imbere harimo ingorane tubasha guhura n'ibibazo turagukeneye ngo ugendane natwe Imana irabyemera Imana ijya yemera ko tuyikoreza ibyacu Imana ijya yemera ko dutangirana urugendo tukajyana tukagendana ikaduherekeza ikaba iri kumwe natwe Imana irabyemera ngo ibyo uvuze ndabyemeye nzajyana nawe kugira ngo nkuruhure Imana tutagendana nayo muri urugendo tugiye twenyine twaruha Mose yari azi ko azahura n'urugendo rukomeye runaniza
Imana yabwiye iti nzajyana namwe mbaruhure. Dukeneye Imana yo kugendana natwe iraturuhura. Iraturuhura kuko duhura n'ibitunaniza, duhura n'ibibazo byinshi muri uru rugendo, ariko bari kumwe n'Imana kugira ngo ibaruhure. Muri uru rugendo rwa Mose n'Abisirayeli yari kumwe nabo, hari ibintu bibiri natekerejeho byabaruhije, byabagoye, ariko Imana kuko yari kumwe nabo byaraboroheye cyane. Icya mbere, bageze mu butayu bunini, bahura n'izuba, ubushyuhe, babura amazi, bagira inyota, ndetse babanza kwitotomba, babanza kubaza Mose bati turagenza dute, wadukuriye iki mu gihugu cya Egiputa? Mbega bari bafite umubabaro munini cyane. Muri uru rugendo uko tubona nta muruho bari bafite w'intege nkeya z'umubiri. Oya, uru rugendo ntabwo rwigeze rubarushya mu buryo bw'umubiri. Ibirenge byabo, ndetse hari aho dusoma ngo n'inkweto zabo ntizashaje, n'imyambaro yabo ntiyashaje, n'imibiri yabo rero yari ifite imbaraga. Ariko ikibazo cyari ikibazo cy'imbere mu bugingo bwabo, mu buzima, mu mibereho, mu mitekerereze, mu kubaha Imana, mu rugendo rwo gukiranuka, niho ikibazo cyari kiri. Bamaze kugira inyota, Mose atakambira Imana kuko Imana yari kumwe nabo, ntabwo yigeze ibasiga, nabo ntabwo bayisize, bari kumwe n'Imana, bagendanaga n'Imana. Imana iramubwira ngo dore genda kuri kiriya gitare, imwereka igitare. Aragenda aracyegera, abwira icyo gitare ngo kidudubize amazi. Baranywa, bashira inyota, ndetse babuhira n'imikumbi yabo bari bafite. Imana ibikemuye icyo kibazo mu rugendo rwabo. Nanone iyo tubonye uko ijambo ry'Imana ritubwira hariya mu isezerano rishya mu rwandiko rwa mbere rw'Abikorinto, ni igice cya 10 uhereye ku murongo wa 4, Bibiliya iratubwira ngo mu rugendo rwabo icyo gitare cyarabakurikiraga, icyo gitare cyari kumwe nabo. Mbese iyo bataba hamwe n'Imana, icyo kibazo kidakemuka, ntimubona ukuntu bari bagowe. Ngo icyo gitare cyarabakurikiraga, kandi ngo banywaga ibyo kunywa by'umwuka muri icyo gitare cyagendanaga nabo, kandi ngo icyo gitare cyari Kristo. Icyo gitare cyari Kristo, na n'uyu munsi icyo gitare kiracyariho. Natwe mu rugendo rwacu icyo gitare kiduha amazi, tubasha kunywa kuri ayo mazi adudubiza ava muri icyo gitare cy'umwuka, tukanywa ibyo kurya by'umwuka, tukanywa amazi yo mu buryo bw'umwuka, tugahembuka, tukagira imbaraga. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, bahuye n'ingorane ngo bageze mu kibaya cy'imo wabo. Bageze mu kibaya cy'imo wabo, umwami wa Mowabu abima inzira, ntiyareka batambuka. Izo ni ingorane bari bagize mu rugendo. Nyuma rero ngo baganditse muri icyo kibaya, yigira inama yo kubarwanya. Aravuga ati ariko simbarwanya mu bundi buryo busanzwe. Ngo yigira inama ati nzaho umuhanuzi ari witwa Balamu, ngiye kumutumaho, nzi neza ko wavumye. Aravumika, icyo amuvumye kikaba gutyo, none ngiye kumutumaho. Amutumaho, Balamu yaraje, nubwo byamugoye kuza, ariko igihe cyarageze araza. Ahageze aramubwira ati ngutumiye kugira ngo umvumire Abisirayeli. Bari mu rugendo, twibuke ko bari mu rugendo. Ndagutumiye kugira ngo uvume buriya bwoko bw'Abisirayeli. Aho banyuze narahamenye, namenye ibyo bakoze mu Egiputa, namenye ingorane bateje Farawo, namenye ingorane bateje Abamori aho banyuze, ariko jyewe ndashaka kubarwanya. Ndagira ngo bamvumire muri uru rugendo
habamo ibibazo byinshi muri uru rugendo habamo ingabo za Satani muri uru rugendo Satani ntiyishimira ko turukomeza ajya dutanga imbere ajya yohereza ingabo ze mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugira ngo batubuze kujya mbere baramuhageze ati uwo murimo ndawo gukorera yarabyemeye ariko aramubwira ati tubanze twumvikane iki imana izajya imbwira nicyo nzajya mvuga nimvuga bitagushimishije bitari mu nyungu zawe ntuze kundenganya igihe cyarageze ngo ajya mu mpinga y'umusozi yitegera ubwo bwoko arabureba nk'igihe yakabavumye baracya tegereza ko amukorera icyo yamusabye ariko yumva si cyavuze ahubwo aramubwira ati ahubwo wabimenye se nitegereje buriya bwoko bwa Yakobo nitegereje bariya abantu uko nababonye ntabwo bavumika ubwoko bwa Yakobo n'ubwoko buturu kwabwo ni rya jambo Mose yabwiye Imana hano ti abantu bo mu mahanga yose bakwiriye kumenya ko dutandukanijwe nabo abantu bo mu mahanga bakwiriye kumenya ko tudasa nabo abantu bo mu niki kizabwira abanyamahanga ko jyewe n'ubwoko bwawe dutandukanijwe nabo suko uzajyana natwe baramarebye abwira baracya tumve rero Imana yabakuye muri Egiputa iri kumwe nabo iri muri bo Imana ishimwe cyane abona ko Imana iri muri bo Imana yajyanye nabo Imana yakoranye urugendo nabo aravuga ati ntibavumika nagerageje ntacyo ntakoze ntugira ngo nukugusuzugura ntugira ngo nukugutenguha ariko byananiye icyo ni cya kabiri Imana kuko yari kumwe nabo yari muri bo ndetse baramara nakomeza aravuga ati ubwoko bwa Yakobo nta gukiranirwa kuri muri bo nta gukiranirwa Imana yababonyemo nicyo cyatumye bakura mu Egiputa kandi kabiri hagati yabo arongera aramubwira ati nabonye bafite muri bo harimo ufite imbaraga ngo afite amaboko nk'ay'imbogo ndetse ngo abunze nk'intare ngo ninde wayivumbura intare yo mu muryango wa Yuda yari yamubonye yari yamenye ko intare yo mu muryango wa Yuda iri mu bwoko bw'Abisirayeli nanone undi muntu wakoze urugendo rukomeye cyane ni uwitwa Eliya reka turebe urugero rwa Eliya mu bami ba mbere igitabo cya mbere cy'abami turasoma igice cya 19 umurongo wa 4 tugeze hepfo gatoya haranditswe ngo ariko agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba ahageze yicara munsi y'igiti cy'umurotemu yisabira gupfa atuwiteka ndarambiwe icyabimara nuko ubu wakuraho ubugingo bwanjye kuko ntaruta basogokuruza ubwiza nuko yiryamira munsi y'igiti cy'umurotemu arasinzira agisinziriye marayika araza amukoraho aramubwira ati byukurye arakanguka abona umutsima utaze kumakara n'agacuma k'amazi kari ku musego we ararya aranywa arongera araryama marayika w'Uwiteka agaruka ubwa kabiri amukoraho aramubwira ati byukurye kuko urugendo ari runini rugukomereye umurongo wa 8 nuko arabyuka ararya aranywa iyo nda ayigendera iminsi 40 n'amajoro 40 agera ihorebo ku musozi w'Imana aha niwe yagombaga kugera rero Eliya uru rugendo rwaramukomereye yari wenyine ngo yaramaze kugira ubwoba yaramaze gutinyishwa n'ibyo yabonye yaramaze kubona makuba n'akaga n'ibigeragezo n'abanzi bamuzengurutse
yiyumvamo ko abaye umunyantege nkeye. Arahaguruka ngo akora urugendo wenyine, nta muntu abwiye, nta wagishije inama, ibintu byose yari cyo guhagarika umurimo we. Yari yafashe icyemezo cyo guhagarika gukorera Imana. Buriya yari yashyizeho umwanzuro mu bitekerezo bye, niko bigaragara ngo aragenda. Aha yari agiye si mu murimo, aha yari agiye saho Imana yari imutumye, yari agiye ahandi, afata indi nzira yigira mu ishyamba. Ngo ageze mu ishyamba nta muntu yabwiye ibitekerezo bye, ariko ngira ngo tumaze gusoma hano murabyumva ibyari muri we. Ageze mu ishyamba ngo ajya munsi y'igiti cy'umurotemu, ariryamira arasinzira, ati jyewe ndaparitse, akazi kanjye narakarangije, ibyo nakoze narabikoze, ahasigaye ngiye gupfa, ndabona nta kindi. Ngo yisabira gupfa, ariko nubwo yasabaga gupfa, nubwo yabonaga iherezo ari ryo agezeho, ariko Imana yari kimifitiye umugambi, hari iki Imana yari imufitiye mu murimo wayo. Umuhamagaro we wari utararangira, marayika araza aramukomanga, yabonaga naniwe, twibuka rya jambo nzajyana nawe nguruhure. Marayika mugirira imbabazi, araza aramukomanga, aramukangura ati byukurye, byukurye kuko imbere yawe haracyari urugendo, byukurye kuko imbere yawe umurimo uracyahari, hari ibyo nshaka gukora. Hari igihe umuntu ahagarara, hari igihe umuntu adanirwa, ariko Imana ikimufitiye umugambi. Hari igihe umuntu ananirwa, ariko Imana igishaka ko hari ibyo akora. Hari umurimo wari imbere, hari umurimo yarateganirijwe gukora, hari gahunda y'Imana yari yashyizeho ku bwa Eliya, ariko ntiyabimenya, acika intege arisinzirira. Iyo umuntu acitse intege akigira mu bitotsi, ntabwo amenya ko Imana ikimushaka, ntabwo amenya ko Imana ikimufitiye ibyo gukora, ntabwo amenya ko Imana ikimufitiye gahunda, arisinzirira. Ariko kubwo ubuntu bw'Imana yagiriwe, arakangurwa, marayika aramukomanga. Hari igihe umuntu yumva inkomanga, yumva ko akomanzwe, hari igihe umuntu agira ibitotsi byo mu bugingo, hari igihe umuntu asinzira mu buryo bw'umwuka, ariko Imana ntijyimureka, iramukomanga. Iyo yumviye arahirwa. Icyafashije Eliya, yumvise gukomanga kwa marayika, yumva ko amukangura, yumva ko amubwira ngo va muri ibyo bitotsi, kandi amwereka umutsima, amwereka n'agacuma k'amazi ngo anywe, akunda akomeze urugendo. Hari igihe dutentebuka, twibuka ko natwe dufite ngo igitare kidukurikira turi kumwe nacyo, kandi kidudubiza amazi yo mu buryo bw'umwuka, kirimo iby'umwuka, kirimo umutsima utera imbaraga, natwe dukwiriye kurya kugira ngo dukomeze uru rugendo, kugira ngo tugire imbaraga, twoye gutentebuka, twoye kunanirwa, ibyo kurya birahari, twoye kunanirwa, umutsima urahari. Yesu yahamagaye abantu, arababwira ati nimuze, muze murye, muze munywe, muze yemwe abafite inyota, yemwe abafite inzara, nimuze. Na Yesaya yavuze kuri ayo magambo, aravuga ngo nimuze murye, murye umutsima utera imbaraga, umuririmbyi aririmbye iyo ndirimbo ngo kandi munywe no ku mazi y'ubugingo. Eliya ararya, aranywa, arangije ngo arongera arisinzirira, ariko marayika ntiyamureka. Hari igihe umuntu atendebuka kumva ko nta kindi akwiriye gukora, niba ari umuririmbyi, niba ari umunyamasengesho, akagira ibikomere. Eliya hari icyari cyamuteye ubwoba, ni Yezebeli. Reka turebe gatoya, murabona uyu Eliya uryamye munsi y'igiti cy'umurotemu, ameze nka Eliya wari mu mpinga y'Ikarumeli, barasa naho batandukanye, ariko ni Eliya umwe. Eliya umwe, uyu uryamye munsi y'umurotemu yatendebutse, afite intege nkeya, yananiwe, yabuze ibyiringiro,
ariko mwibuke ngo uyu Eliya niwe wari ku musozi w'Ikarumeli imbere y'abahanuzi ba Bayali, imbere y'abahanuzi ba Ashera amagana n'amagana. Yari afite ubutware, yari ari mu mbaraga hariya ku musozi w'Ikarumeli, yari ahagaze mu yari kumwe n'Imana muri rwa rugendo rwe, ngo aratinyuka ahamagara mu ijuru umuriro uramanuka. Eliya wahamagaye umuriro ukamanuka ukaza ugatwika igitambo ku musozi w'Ikarumeli, abahanuzi ba Bayali bikabayobera bagashya ubwoba, ndetse ngo akanabashorera akabajyana ngo akabica imvura igahera ko ikagwa. None munsi y'igiti cy'umurotemu murabona ko hari ikinyuranyo cyane, wagira ngo siwe, wagira ngo si wa wundi wari ku musozi w'Ikarumeli. Iyo umuntu yatendebutse yasubiye inyuma, iyo umuntu yananiwe mu bugingo, iyo umuntu mu buryo bw'umwuka yananiwe urugendo, ugira ngo si wa wundi. Hari igihe ugira ngo si wa wundi wuzuye umwuka wera, ugira ngo si wa wundi wavuze ubutumwa, ugira ngo si wa wundi wirukanye abadayimoni, ugira ngo si wa wundi waririmbye abantu bagafashwa, ugira ngo si wa wundi wakoze ya mirimo yose umuziho. Yarananiwe, yararyamye, yarasinziriye munsi y'igiti cy'umurotemu akeneye gukangurwa. Eliya akanguye ubwa kabiri ngo arongera ararya, ntabwo ibiryo byabuze. Ahari yari kugira urwitwazo, yari kuvuga ati oya, ndananiwe, dore igihe nagendeye muri iri shyamba nta byo kurya nta cyo kunywa, none ndatendebutse ndananiwe ndashonje. Ariko ibyo kurya birahari, muri uru rugendo dufite impamba, muri uru rugendo dufite icyo kurya n'ijambo ry'Imana, muri uru rugendo dufite umwuka wera, muri uru rugendo dufite amazi y'ubugingo, muri uru rugendo nta mpamvu yo gusonza, nta mpamvu yo kubura ibyo kurya. Umuntu avuga ngo nabuze ibyo ndya, ibyo kurya birahari. Ijambo ry'Imana rera, ubutumwa bwiza buravugwa, ibihe byo gusenga birahari, ibihe byo guhembuka birahari. Nta rwitwazo rero wasanga umwe avuga ati oya, ndananiwe, nabuze icyo ndya, nabuze ijambo ry'Imana, ntitugiterana, ntitukibona korari, amasengesho ya korari sinkiyajya. Oya, urwo ni urwitwazo ariko rutari rwo. Ibyo kurya birahari. None se Eliya ko yabibonye mu ishyamba, Imana yarabigennye, ntabwo yari aho abantu bari ku buryo yabibona mu buryo busanzwe. Ariko Imana ihora iteganya mu bundi buryo ngo iki kibazo nikitakemuka gutya kizakemuke kuriya. Imana ishyiraho ubundi buryo rero. Mbese twebwe Imana ntiyadushyiriyeho uburyo bwo kubona umutsima? Mbese Imana ntiyadushyiriyeho uburyo bwo kubona amazi y'ubugingo? Mbese dufite urwitwazo? Oya, urwitwazo rwa Eliya nta rwari ruhari. Ngo arabyuka aragenda, Imana ishimwe ko yumviye, arabyuka aragenda. Nguyonda, murumva imbere ye hari inzira nini, hari urugendo runini. Nguyonda yayigendeye iminsi 40 n'amajoro 40. Urumva ko yari agifite ahantu hanini ho kugenda, amajoro 40 n'iminsi 40, kandi ntiyongeye gusonza. Burya natwe niturya umutsima utera imbaraga, tuzagira imbaraga tugende iminsi 40 tutananiwe, n'amajoro 40 tutananiwe, ndetse tuzayarenza, tuzongera turye, twongere tugende indi minsi 40 ahandi, kuzageza igihe tuzageraho Imana idushaka. Eliya hari aho Imana yamushakaga. Twasomye hano ngo nuko aragenda agera ku musozi w'Imana. Aho rero ni Imana yamushakaga ko agera, ntiyamushakaga ko akomeza kuryama munsi y'igiti cy'umurotemu. Oya, yamushakaga ko agenda akagera ku musozi w'Imana witwa Horebu, kuko Imana yari imufitiye gahunda. Umva uko yabwiye Imana. Eliya, Imana yaramubajije, Eliya rero none si urimo gukora iki koko, ko wataye inshingano zawe? Ndakubona usa n'uwananiwe, ndakubona usa n'uwaretse ibyo wakoraga, wataye inshingano zawe, none urakora iki koko? Ubwo urimo urakora iki aho ngaho? Umva uko yashubije, umva gahunda rero yari afite. Yabwiye Imana atumve rero, nagize ibikomere ku mutima. Umuntu witwa Yezebeli yarampagurukiye, abahanuzi bose yarabishe. Urumva uko yarabizi,
binyuranye nuko Imana yo yari ibizi yisha abahanuzi bose arabarangiza ubu ni jyewe warokotse ubu ni jyewe wamucitse ariko nange sindiho nuko barabukeye nange sindiho hari marangenza ndiri ariko sindaye ati bu rero icyambera kiza nuko napfa bikarangirira hanga Imana iramureba iramwitegereza iramuseka itirekada ibyo utekereza sibyo ntekereza ibyo nzi sibyo uzi burya rige twibwira ngo gahunda zacu zimeze gutya turabibona abahanuzi ntabahari ububyutse ntabuhari insengero zarafunzwe ibintu byararangiye itorero rya ntari itorero rirahari abahanuzi barahari ubutumwa burabwirizwa hirya no hino humura rero ntugira ikibazo nk'icya Eliya oya witekereza gutyo nka Eliya Imana iramuhakanira iteka da uribeshye abahanuzi barahari mfite abagera ku 70,000 batarapfukamira bayari hanyuma rero ahubwo dore cyukwiriye gukora haguruka hangaha ariko Imana yabanje kumwihishurira dukeneye ko Imana itwihishurira Imana yaramwihishuriye yaramaze iminsi asa naho ntayerekwa afite yaramaze iminsi asa naho ari wenyine Imana itamwihishuriye ariko ku musozi w'Imana kuko yarahageze Imana yaramwihishuriye hari gahunda Imana ishyiraho idushyiriraho ikaduha randevu Eliya yarafite randevu ku musozi w'Imana ariko ntiyayigeraho aryama atarahagera atarayitabira aryama munsi y'igiti cy'umurotemu reka twihute gatoya murabizi ko Imana imaze kumwiyereka yamuhaye umurimo dore ibyo ushigaje gukora dore imbere yawe genda ujye kwimika abantu aba batatu ubasukeho amavuta icyo ugikore nurangiza gukora icyo ngicyo ndakubwira ibindi bikurikiraho yisabiye gupfa ariko muri gahunda y'Imana nta gupfa kwari guhari ahubwo yagombaga kujya mu ijuru adapfuye siyo gahunda y'Imana niryo sezerano Imana yari yaramwandikiye ko azajya mu ijuru adapfuye Imana ibane natwe muri uru rugendo muri Yesaya igice cya 40 ntabwo tujya kwasoma umurongo wa 29 haranditswe ngo abasore b'imigenda ngo bazagenda baruhe noneho murumva ko uru rugendo atari ikibazo cy'imbaraga gusa z'uyu mubiri ntabwo Eliya yararushye kubw'umubiri ahubwo yararushye hehe imbere mu mutima niho hari ikibazo niho hari ubwoba bamumubwira ngo isabire gupfa kandi Imana yaranditse ngo azajya mu ijuru adapfuye ubwo bamumubwira ngo ni wowe usigaye wenyine kandi Imana imubwira ngo hari abahanuzi 70,000 batarapfukamira bayari nawe rero ibyo ntiyarabize dukwiriye gutega amatwi ijwi ry'Imana ikatubwira ko tutari twenyine twaba twumva tuzengurutswe twaba twumva ubwoba bwadutashye kwizera kubaye gukeya tukamenya ko tutari twenyine hari abandi 70,000 dusangiye uru rugendo ngo dusangiye kwizera nanone umuntu witwa Paulo yarafite urugendo yaravuze ati naragenze narangije urugendo kandi yarukoze neza ariko iyo turebye hariya mu rwandiko rwa Filipi reka dusome iyo mirongo si mirongo myinshi ni mirongo migufi cyane urwandiko rwa Filipi ni igice cya gatatu umurongo wa 12 turageza hepfo gato ya kwa 14 haranditswe ngo suko maze guhabwa cyangwa ngombe maze gutunganywa rwose ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yamfatiye bene data sinibwira yuko maze kugifata ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma
ngasingira ibiri imbere ndamaranira kugera aho dutanguranwa ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Amen. Ndamaranira cyane cyane iri jambo rivuga ngo ndamaranira kugera hari intego harawashaka kugera ntashaka kuryama ngo asinzire ataragera aho hantu. Nanone irindi jambo ati nibagirwa ibiri inyuma. Iyo umugenzi agenda agomba gutekereza ibiri imbere aho ajya, agomba gutekereza intego ye iri imbere, ariko iyo adatekereje gutyo urugendo ruramunanira. Mwibuke muka Loti, Imana yari barokoye mu mudugudu w'i Sodomu. Baragenda kuko marayika arababwiye ngo hunga udapfa, hari ibyago, hari akaga muri uwo mudugudu. Barahunga baragenda, ariko muka Loti ntiyibagirwa ibiri inyuma. Icyatumye akebuka, nakunze kwibaza ariko muka Loti kuki yakebutse, ni iki yarebaga? Mbese ni ibirori yagira ngo arebe? Mbese byari byiza ibyaberaga i Sodomu, ibyari bihabaye byari ibirori yashakaga kureba? Yari amatsiko nyabake. Ariko naje gusanga icyatumye akebuka ni urukundo yakundaga ibintu yarasize, yarabiziritsweho umutima we. Umutima we waruziritse kuri ibyo bintu, yarabikunze. Ni nkaho yageze hariya yumvise ko inyuma ibintu biri gusenyagurika, akumva ikintu kiraturitse, atayiwe ati izo ni za nyana size mu kiraro, atayiwe ibyo ni bya bigega bihiye, atayiwe yo ibi birashize we. Urukundo yakunze ibyo asize rwari rukigwiriye mu mutima we, ariko ntiyakunda cyane umudugudu w'ubuhungiro aho bari bahamagariwe kujya. Noneho bituma ntabwo yarahindukiye ngo abirokore, ntabwo yarahindukiye ngo yishime, yarahindukiye kuko abikunze cyane. Ahindukiye rero agira ibyago. Paulo rero aravuga ati ibiri inyuma nasize, ibyo nihanye, ibyo naretse nabisize inyuma, ahubwo ndareba ibiri imbere. Imana ishimwe cyane. Muri uru rugendo rwo kwizera dukwiye kureba ibiri imbere, aho Kristo ari, ngo mutumbire hejuru mu ijuru ibiri aho Kristo ari. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo tugane ku musozo dusenga Imana. Hariya muri Yesaya ntabwo twagiye kwatinda cyane, ariko ngo abasore mwumve neza rubyiruko, abasore b'imigenda batari mwebwe batizera ngo bazagenda baruhe, ngo ariko abiringiye uwiteka, abasore biringiye uwiteka. Imana ishimwe cyane. Ngo ntabwo bazaruha, ngo bazagenda boye kuruha, ngo bazagira imbaraga, ndetse ngo bazagira n'amababa ngo nkayikizu. Urugendo ruruhije baguruke, ariko kuguruka ni byiza. Ndagira ngo dusenge Imana muri uyu mwanya, twoye kunanirwa, twoye gusinzira, twoye gucika intege. Ibiduca intege birahari, ariko Imana idufitiye umutsima w'ubugingo, amazi y'ubugingo, umwuka wera abane natwe. Twoye kunanirwa ngo turyame munsi y'igiti cy'umurotemu. Eliya wo munsi y'umurotemu, oya, ahubwo Eliya wo ku musozi wa Karumeli. Yego, reka dusenge Imana. Mwami Imana yacu, turagushimiye cyane muri uyu mwanya, kuko urugendo twatangiye rujya i Siyoni twaruguhaye, twarukuragije kugira ngo tugendane nawe. Umugaragu wawe Mose ati ntabwo twagenda tutari kumwe nawe, ntudukurino. Icyiza ni uko twajyana kugira ngo abanyamahanga bazatureba badutandukanye n'andi mahanga. Niko wabikoze rero. Ubwo barimo wabu Baramu yararebye abona ntibavumika, Baramu yararebye abona Uwiteka ari muri bo, Baramu yararebye abona ngo hari ubunze hagati yabo ngo umeze nk'intare. Mwami wacu
gendana natwe abantu nibatureba babone hari Imana iri muri twebwe. Gendana natwe muri uru rugendo nitugira inyota tubone igitare kidudubiza amazi. Gendana natwe nitugera ahantu dushonje tubone umutsima w'Imana. Gendana natwe udukomeze kugeza ubwo tuzagera ku musozi w'Imana. Umusozi w'Imana witwa Yerusalemu nshya, aho niho dushaka kugera, aho niho dufite randevu, aho niho tuzaruhukira, aho niho tuzaririmba indirimbo nshya. Uduhe umugisha kubwira ijambo mu izina rya Yesu. Amen.